Namwe rwose mujye mushyiraho umuntu agerageze muhinduke kweri. Ni gute umuntu akora content ariko ukanabireba, ndetse yewe rimwe na rimwe ukanaseka, ukabona ko rwose akantu akoze kagushimishije, ariko ukagenda nta like, ukagenda udakoze kuri subscribe, ukagenda nta follow ukozeho ngo byibura umuhe n'iyo nkunga? Ugasanga urabirebye urigendeye. Ese umuteye inkunga ko nta atari ibintu byagusaba n'umunota, ko telefone yawe itakuzura ngo nuko ukanze kuri subscribe cyangwa se follow? Kuki rwose mudashyigikirana? Ni ukubera iki? Dore nk'ubu ngubu n'ubundi uri kureba ino foto yanjye, ugiye kugenda udakanze kuri follow cyangwa se subscribe, ahubwo ugasanga ubonye umuntu ari kwihiringa akoze ibintu, utajya kuvuga ngo buriya muntu ngo ntazagera, ugatangira kumuca intege no kumutega iminsi. Ariko mwajya mushyigikirana kweri, eh? Niba urebye video y'umuntu, kanda kuri subscribe cyangwa se ukande kuri follow, ntacyo bigutwaye, telefone yawe ntabwo iri bwuzure. Bikore wigendere, hanyuma nawe akomeze arwane n'umusaraba we. Ahubwo ugasanga ngo umuntu arashaka guca abantu intege. Njye reka nkubwize ukuri rero, nimba ushaka kuvuga ngo kunca intege, ngo ushaka kunca intege, reka nkorohereze. Nta ntege mfite zo gucika pe.